sangure mereye kurutu wo ushobora kwikorera nyamara imani sibyawe namarira yawira yazi nije urira na jambo nari muvuze ibasha gusoma ibyanditswe ku mutima ihorere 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 ko kwimana nirengagiza bababaye bahora bugufi Isani mitima yakomeretse ikongera kubaho bifite ibyiringiro Agahinda kenshi ni shavu ryinshi Ukabona umwijima gusa ni ugukikije Ukumva ugiye gusandara umutima Hanga amaso Yesu mukiza Nazigera akwirengagiza Ubwo nawe yababajwe ubwo yararimbiye isi Ababarana natwe iyo dushavuye Ihorere, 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 ihorere Ko kwimana nirengagiza bababaye bahora bugufi isani mitima yakomeretse ikongera kubaho bifite ibyiringiro ihorere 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 Bahora bugufi Isani mitima yakomeretse Ikongera kubaho Ifite ibyiringiro Isani mitima yakomeretse Ikongera kubaho Ifite ibyiringiro Isani mitima yakomeretse ikongera kubaho ifite ibyiringiro Bye.
cyacu nanyuze mu bikomeye imitima yarakomeretse igikombe cy'igicucu cy'urupfu mwakinyuzemo uyu munsi Imana igikombe cy'igicucu cy'urupfu mwakinyuzemo uyu munsi Imana iracyabarinze mu humure ntacyo musaba igikombe cy'igicucu cy'urupfu mwakinyuzemo uyu munsi Imana iracyabarinze mu humure ntacyo muzaba banyuze mu bikomeye igikombe cy'igicucu cy'urupfu mwakinyuzemo uyu munsi Imana iracyabarinze mu humure ntacyo muzaba Imana yakukuye Zero, we take up.
Kongere tubashimire mwe mubana natwe umunsi ku munsi ni New City Family Choir niba waramaze gukanda hasa kwizi nyuguti handitse subscribe reka ngushimire cyane bitewe n'uri mukoresha ukoresha igifaransa ni sabone mu kinyarwanda ntekereza ko bitarajyamo ariko nuko nguko turi kumwe n'abaririmbyi bagize uyu muryango cyangwa se iyi korali aho barimo basubira mu ndirimbo n'indirimbo n'ubundi bakoresha mu buzima bwa minsi yose ariko cyane cyane muri ibi bihe murabizi mu Rwanda turi mu minsi ijana aho twibuka genocide yakorewe abatutsi n'indirimbo zigaruramo abantu icyizere zibazongera kubahumuriza cyangwa se zibagaruramo ihumure umunyarwanda yaravuze ngo zitukwamo nkuru nkuko mubibona kuri kamera turi kumwe n'abake muri babandi n'ubundi barimo basubira mu ndirimbo cyangwa se barimo baririmba ntabwo mbavuga amazina cyane ko ni bakuru bujuje imyaka y'ubukure reka mpere kuri bariya bagabo hariya inyuma kuko n'ubundi Imana ijya kurema yaremye umugabo ngira ngo kuba dukurikiye bari ku isi yose muremeranya nanjye Imana ijya kurema yaremye umugabo hanyuma ngo imaze kumurema ngo nuko iramusinziriza ngo imukuramo urubavu niyo mpamvu nazo tugiye guhera rero hariya inyuma ndabona abagabo babiri b'intarumikwa ndabona ufite mikorofone nibyo uratubwira amazina hanyuma n'umurimo ukora muri korali murakoze cyane amazina ni Jede Nifikiri Uwimana ndi umuririmbyi wa New City akaba ari nanjye yihagarariye mu yandi magambo ntabwo nibeshye navuze ngo zitukwamo nkuru niwe kizigenze yego iruhande rwawe ndabona undi mugabo nizere ko mu binavuga yongeraho n'ubutekinisiye yes ni Kwizera Eric nkaba ndi umutoza nanone nkaba ndi muri komite ishinzwe ibijyanye na technique muri New City ndumva ari ibyo ngibyo na producer ndumva imirimo yose warayihariye ni producer ubwo ku batabyumva wenda ni ukora indirimbo bya muziki n'amajwi hanyuma akaba ari umutoza hanyuma twaje urumva Imana imaze kurema umugabo nyine yaramusinzirije imbere ahangaha hari hajya n'ibiremwa buriya ntabwo nzi ndi kubona umuntu wambaye iniforume agira iniforume bayita iki ubururu n'umweru nzi ko ari reyo ikunda kuyambara ariko mu itorero ry'abadivanise w'umunsi wa karindwi babita mifemu iki mifemu icyiciro cy'abagore n'abakobwa mu itorero ry'abadivanise w'umunsi wa karindwi urumva ari mu cyiciro cy'abakobwa n'abagore nawe amazina ninde amazina yanjye ni Ishimwe Chantal nanjye ndi umuririmbyi wa korali New City murakoze ukaba uri mu cyiciro cy'abagore n'abakobwa mu itorero ry'abadivantiste oya uretse no mu itorero ry'abadivantiste no hanze yego no muri korali aha uretse no muri korali no mu buzima busanzwe uri mu icyo cyiciro hanyuma ari kumwe n'undi hirya iruhande rwe yambaye icyatsi burazi icyatsi cyo kivuga iki mu itorero ry'abadivantiste w'umunsi wa karindwi na bindi bisobanuro birenze ndi amazina murakoze amazina ni Mukeshimana Claudine kandi umwe mu bagize korali New City ndi n'umwanditsi wayo umwanditsi sekureteri yego urakomeye cyane ariko uyu ntabwo yatubwiye nanjye ndi umuyobozi wungirije ushinzwe iby'umwuka muri korali umuyobozi wungirije ushinzwe iby'umwuka muri korali urakomeye cyane muyobozi rero mu by'ukuri hari indirimbo twasanze muriho muririmba ni indirimbo ushobora kuzumva bwa mbere ashobora wenda kudahita ashyikira neza impamvu
muri mu muziririmba nka korali tumenyerewe nda mu makorali hirya no hino baririmba amagambo muri bibiliya yanditse direct bari kuririmba iki ariko murimo murasubira mu buzima busanzwe cyane igihugu cyacu cy'u Rwanda cyanyuzemo nka New City Family Choir nukubera iki mwahisemo ntabwo wenda mwatandukiriye ijambo ry'Imana ariko nukubera iki mwahisemo kuvuga ngo reka turirimbe ku buzima bwa buri munsi cyangwa se ubuzima busanzwe tubamo cyane nono bihuye n'amateka igihugu cyacu cy'u Rwanda cyanyuzemo amateka mvuga ni Jenoside yakorewe Abatutsi murakoze cyane kubwa icyo kibazo mubashije ariko ndabyibuka n'ubushize hari kigano twigeze gukora ndakubwira ngo korali New City ni korali ijyana n'ibigezweho donc twisanisha nibihe tugezemo kandi nta nubwo turi ibigande muri gahunda za leta nibyo mu makorali haraho usanga wenda bigoranye ugasanga ushobora kubwira umuntu katuririmbe wenda iyi ndirimbo rimwe na rimwe ugasanga muri babandi bagize korali naho ubwaho kwakumvikana ni kurimo mwe nka New City Family Choir mubigeraho mute ku buryo muhuza yaba ari kwandika ya ndirimbo urumva nk'igitekerezo mukajya kuyisubiramo kugira nubwo ijya hanze mukamwayiririmba umwe mu bukomora kuki mbere ya byose uvuze ko ari New City Family no muryango wa korali New City kandi mu muryango ubigizwe n'abantu benshi batandukanye muri uyu muryango rero wa korali New City nubwo hataburamo wenda utuntu dusanzwe ibyo ngibyo ni bya buri bose bagize societe nyarwanda kubera ko wenda ushora no gutsitara ku munaka akakubwira ngo unsitayo wenda akakurakarira ariko ntabwo tujya tugira ibihe bitugoye cyane ku buryo twavuga ko tugira ibihe bidukomereye bishobora gutuma habaho ubutane muri uyu muryango ndatekereza rero ikibi dufashamo ni ugukomeza gusaba Imana kuturemera urukundo muri twebwe ikaduha ukumvikana kandi tugerageza kubiharanira n'Imana ikabidushoboza bisobanuye ko rero iyo hajemo insanganyamatsiko ivuga ku kintu runaka cyane cyane irimo kutwigisha urukundo imibanire myiza n'abandi ntago umuryango mugari wa korali New City tujya kure y'ibyo ngibyo kubera ko no mu buzima busanzwe ukuyemo kuba duhuriye muri korali ni icyerekezo tuba dufite buri wese bashaka kubana na mugenzi w'amahoro bisobanuye ko intego ya korali New City ni uguharanira ukurwanya ubutane cyangwa se urukundo ruke rero bivuze ko muri korali New City twirinda icyari cyo cyose gishobora kuba cyatuma hazamo amacyakubiri ashingiye kuri iki cyangwa se kiriya ahubwo twese tugaharanira gusenyera umugozi umwe kugira ngo dufashe na leta kubaka igihugu murakoze New City Family Choir irimo iratanga umusanzu uretse mu buzima navuga ngo bw'umwuka no gufasha igihugu mu isanamitima cyangwa se gukomeza kubaka abanyarwanda turi kumwe n'umuyobozi wungirije ushinzwe iby'umwuka muri New City Family Choir umuyobozi abikomojeho wenda kuba dukurikiye muramubona ntabwo ari mu myaka yo hejuru cyane namateka ashaririye nk'abanyarwanda twanyuzemo ariko nkawe ntekereza ko wenda kuba waravutse gato nyuma Jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa se nubwo wari ushobora kuba wari muto cyane utaruzi neza ayo mateka nk'uyu munsi umaze gukura kuko ntabwo twari kugushyira kuri kamera utarakura umaze kuzuza imyaka y'ubukure ntabwo nzi niba ariyo yuzuye neza ariko irarenze iyo tuvuze ibijyanye no kubana mu mahoro twirinda ivangura iryo ari ryo ryose nk'uko umuyobozi yaramaze kubivuga muri za nshingano ufite nk'umuyobozi wungirije ariko ushinzwe iby'umwuka kuko urumva iby'umwuka bijyana n'iby'umubiri kuko roho nzima itura mu mubiri muzima ni iki mukora kugira ngo muhuze
aba bantu navuga ngo bingereze zitandukanye dufitemo abantu bakuru bariho mbere ya genocide yakorewe abatutsi dufitemo abandi bato bavuze nyuma genocide yakorewe abatutsi aba bantu bose bafite imyumvire navuga ngo ntabwo ari imwe mukora iki kugira ngo mubahuze ya myumvire y'umubiri ariko na wa mwuka muri za nshingano ushinzwe byose bigende bihura neza icyambere twigiraho cyane mu bijyanye n'umwuka nuko Kristo atwigisha urukundo kandi ntago waba ufite urukundo ruva kuri Kristo ngo uvangure abantu cyangwa se ugire ivangura moko nk'ibyabaye mu 1994 rero mu bijyanye n'iby'umwuka twifashisha urukundo rwa rundi Kristo atwigisha hanyuma nk'umuryango wa New City tukagira urukundo ndetse ari nayo mpamvu twabinyujije mu ndirimbo birumvikana neza cyane murakoze namwe bati niyo mpamvu twanabinyujije mu ndirimbo hari indirimbo zitandukanye ari inyuma turi kumwe n'umutoza mu by'ukuri hari aho usanga bigorana nabivuzeho mu kanya kashize akenshi amakorali bakwandika indirimbo bagaterura amagambo ya bibiri uko yakabaye bakaririmba nyine bisanzwe wenda bakazanamo bwa buhanga bwawe ujye uzanamo bakaririmba aho ngaho nk'umutoza ese birakorohera kubona abantu bashobora kwandika izi ndirimbo cyangwa se aya magambo kuko tubona ko no mu buzima busanzwe hari abantu usanga bigora ibaze noneho gufata ubu buhamya bwacu buremereye cyangwa se aya mateka asharira twanyuzemo noneho ukayahuza n'ijambo ry'Imana cyangwa se n'icyo Bibiliya ivuga hakavamo indirimbo ubu ni izihe mbaraga bigutwara mbaraga ki kugira ngo utoze izi ndirimbo ziririmbwe ubone ziri ku rwego mwifuza yes murakoze icya mbere iyo turimo turahitamo indirimbo tugiye gukoresha ntabwo dupfa guhubuka ni ibintu twitondera indirimbo zose dushobora kubona abantu batwandikira muri twebwe barimo dushobora no kwifashisha n'abandi batari muri twebwe bafite ubumenyi buri hejuru mu bijyanye n'imyandikire ariko kandi nanone izo ndirimbo zose iyo zimaze kuboneka twicara hasi tukazisuzuma tukazihuza n'ibyo twizera nyine birumvikana ariko kandi nanone tukongera tukabihuza n'ubuzima busanzwe kubera yuko ibyo twizera n'ubundi ntabwo bihabanye n'ubuzima busanzwe tubamo wakomeje kugenda ubivuga cyane ugaragaza wenda umucyo wa Bibiliya ni gute tuwuhuza n'ubuzima busanzwe ariko umucyo wa Bibiliya ikintu ukora ni ukumurikira ubuzima bwacu busanzwe ukaduha urumuri urwo rumuri akaba arirwo tugenda dukurikira rero iyo twamaze kumenya ibyo bintu nk'uko ushinzwe iby'umwuka yari abivuze tuba twamaze kubona umurongo turi buze gutwaramo ibintu byacu noneho iyo za ndirimbo twamaze kuzihitamo neza birumvikana twamaze kuzemeranywa noneho biba byoroshye kuba twazigishanya abantu bakazifata ndumva ari ibyo ngibyo ni ibyo ngibyo niko bimeze turi kumwe na New City Family Choir ni korali mu by'ukuri wenda hari benshi bamaze kuyimenya nubwo uko twifuza ntabwo biragera ku kigero twifuzaho ari no mpamvu dusaba abantu mukurikiye iki kiganiro cyangwa se mudukurikiye gukanda handitse share cyangwa partage kugira ngo mu by'ukuri ubutumwa bwiza cyangwa se ubutumwa bugere ku isi yose kuko ntabwo aho twifuza ko byagera turahagera turi kumwe n'umunyamabanga cyangwa se sekretari ndabona uko byagenda kose mu myaka aruta wa muyobozi wungirije ushinzwe iby'umwuka hari ibyo yavuze uko bagerageza kugenda bahuza iby'umwuka n'iby'umubiri umwanditsi umunyamabanga cyangwa sekretari bitewe n'ururimi wenda wabivugamo iyo urebye muri arishive za korali uko ugenda ugera ku mateka y'abaririmbyi gutyo iki tuzi ko muri kimwe leta y'u Rwanda ishyize imbere nyine ni ugukorera hamwe cyangwa se ni bwa bumwe New City Family Choir ntabwo wenda mwabamo mufite ikintu cyo kuvuga ngo turafata umuririmbyi dushingiye kuri iki bimeze bite muri New City aya muri korali New City nta bintu
byo kuvangura bibamo ku buryo dushaka kuvuga nshobora gufasha umuntu bitewe n'icyo ari cyo ibyo ntago biba muri korali yacu bitewe na bwa bumwe tuba dufite n'ijambo ry'Imana ritubwira ko tugomba gukundana ntabwo tugomba kurobanura bitewe n'umuntu wari ahubwo dufata umuntu bitewe n'ugezweho niba ari uwo tugomba gusura bigahera ruhande tudafite umuntu dushingiyeho ngo uyu tugomba kumugeraho uriya tukamureka ntabwo ibyo biba muri twe kuko urukundo nirwo tugenderaho kurusha ibindi byose impamvu nari nkikubajije hari aho wenda ushobora kugera ugasanga bati no twe korali yacu bimeze gutya bimeze gutya ubwo unyijeje ndetse n'abadukurikiye ko icyo mwakirenze kera icyo twarakirenze cyane ahubwo dushaka no kubishyira mu bandi bo ku ruhande nabo bakagira ubumwe nk'ubwo dufite aha bivuze ngo murumva mufite ishyaka ryo kuba mwakongeza n'abandi ubwo bumwe bwanyu mukabo bateramo cyane rwose muzabinyuza mu buhe buryo tuzabinyuza mu gufasha tuvuye muri twe tujye no ku ruhande tubere ku rwo rukundo koko tutikunda twubwacu turi kumwe n'umuyobozi wa korali turimo turagana ku musozo w'iki kiganiro kugira ngo n'izindi gahunda zikomeze umuyobozi mukuru wa korali ni byinshi twabivuzeho iby'ubumwe iby'umwuka iby'uburyo muririmba ni ibintu byiza tunabibashimira cyane ko hari aho usanga nyine bagifite iyo gapu cyangwa icyo kibazo sekretari abivuzeho ngo mufite gahunda yo kubikwiza n'ahandi kugira ngo ni imwe no mu ntego z'iki kiganiro kuko bagikurikira byanze bikunze hari icyo bari bukuremo ku bantu wenda bakurikiye New City Family Choir bwa mbere binyuze mu ikoranabuhanga wenda watubwira inshamake ya korali noneho twagiye tugaruka cyane ku kintu cy'ubumwe wanabivuzeho ati nicyo twahisemo uraduha amateka yayo make hanyuma kugira ngo n'abatari babizi cyangwa batigeze babyumva neza bumve wenda naho ubumwe tuvuga bwagiye bukomoka ndetse n'agace mubarizwamo cyangwa se aho sekretari cyangwa se umunyamabanga yaramaze kubivugaho avuga ko mu by'ukuri mufite gahunda yo kuba mwakwiza n'ahandi ubumwe mwamaze kugeraho cyangwa mwubatse tugana ku musozo kugira ngo n'izindi gahunda zikomeze watubwiraho muri make ku mateka ya New City Family Choir ariko kuri aya mateka aho muherereye ukanaduhuriza navuga ngo intangiriro cyangwa se inkomoko y'ubumwe cyangwa yo kugushyira hamwe kwanyu urakoze cyane kunsaba kugira uko nakwibutsa abadukurikiye amateka make ya Korali New City Korali New City ibarizwa ku itorero rya Ruhanga mu intara y'ivugabutumwa ya Ruhanga turi munsi y'ibirunga nk'uko nkunda kubivuga aho bita mu Kinigi cyangwa se ahitwa mu Kinigi ni mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru tubihuje n'ubuzima bw'igihugu Korali New City ni korali imaze imyaka iri kujya kugera mu myaka 25 ikora umurimo w'ivugabutumwa uyu murimo ni umurimo usa naho ubugoranye cyane kubera ko ni wa murimo usabwa gukorwa utawuhemberwa bivuga ngo ucika intege ushobora kunanirwa ukavamo vuba ariko turashimira Imana ko muri Korali New City nta n'umwe uradohoka ngo acike intege keretse kwa kundi umuntu ajya mu mibereho y'ubuzima busanzwe akajya gukora imirimo ishobora kumuhindurira ubuzima ariko atavuye muri korali ahubwo bitewe n'imiterere y'ubuzima bw'iyi si bishatse kuvuga ko muri Korali New City icyo tugerageza kubaka mbigarutseho ni urukundo nubwo wenda twavuga ngo nta biba bigenda neza 100% ariko turi nk'abandi bose ariko nanone
tukabarengeraho ko intego ari ugukomeza guhatana kugira ngo urukundo arirwo rubu rwa mbere muri iyi korali. Mu mateka rero yayo makeya navuga ko ni korali ifite intumbero itarimo guhagarara, ni korali ifite icyerekezo kijyanye n'igihe. Ni korali nk'uko yatangiye umurimo w'ivugabutumwa mu myaka mvuze mbanza, myaka mvuze nyine mu magambo mbanje imbere. Ni korali itifuza guhagarara, ni korali isaba Imana kudacika intege kandi tugakomeza tugakora umurimo tudahagarara. Intego dufite ni ukugeza ubutumwa ku isi yose, abataratumenya bakatumenya, kandi mu migabo n'imigambi bya korali New City, ni korali ishaka gukomeza gutera intambwe iruta iyiriho ubu ngubu kugira ngo icyerekezo cyacu haba mu miririmbire, mu myitwarire, mu migendere n'ibindi bishamikiye kuri ibyo birusheho kunogera abakurikira korali New City. Muri make rero, umuntu wese uri hirya no hino ku isi ubona cyangwa se witeguye kumva ubu butumwa, namubwira ngo icya mbere tumusaba ni ukuturagiza Imana, ni ukutugaragariza ko adukurikiye binyuze muri bya bindi wavuze, subscribe cyangwa se sabone, kandi ubu butumwa tugenda dutanga bwamugeraho akabugeza no ku bandi bukava ahangaha bukagera hariya ku kigero cy'uko isi yose izabasha gukurikirana ibihangano bya korali New City. Icyo ni cyo navuga. Murakoze, murakoze cyane muyobozi wa korali. Reka tubashimire cyane, kandi dushimire cyane kandi abantu mwese mwitabiriye iki kiganiro. Nshimire cyane prezida wa korali namaze kumushimira, nshimire cyane umutoza wa korali akaba umutekinisiye ndetse akaba na producer. Uri producer wa korali gusa cyangwa n'izindi urazikorera? Nkorera n'izindi. Studio yawe yitwa ngo iki? Cherick Studio. Cherick. Cherick. Ushobora kuba n'imene y'amazina yawe ndikumvamo Eric. Nibyo? Ego, harimo ni combination ni izina ryanjye na madamu. Eh, na madamu? Ego. Aha, ntacyo. Ubwo madamu tuzamuganiriza ubutaha. Ego. Urumva Cherick ikorera he? Ikorera currently iri hano mu Kinigi. Ariko tugerageza kugenda dusanga dufite mobile studio mu gihugu hose ubwo muragera. Ngayo ngo ukora imwe na rimwe ibyiza tujye tubivuga kuko umuntu niba ashobora gukora niwo ukora audio za New City. Yego, aramwiye ngo yego, ni byiza cyane tugushimire. Nawe ndi kumwe kandi n'umuyobozi wungirije ushinzwe iby'umwuka muri korali. Tugushimire cyane ko witabiriye. Yego, murakoze cyane namwe. Kandi tukubwire ngo kuhaje komeze uririmbe neza muri New City, ntugacike intege. Turi kumwe kandi n'umunyamabanga wa korali cyangwa se umwanditsi, tugushimire cyane nawe. Murakoze cyane. Reka mbashimire mwe mwese abaririmbyi ba New City Family Choir mu ndirimbo baririmba umunsi ku munsi. Nshimire cyane abakunzi ba New City bari mu Rwanda, bari muri Afurika y'Iburasirazuba, Afurika yose, ku migabane yose, Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se muri Amerika, Iburayi, Aziya, Oceania n'ahandi hose bakurikira ibihangano ndetse n'ibiganiro bya New City Family Choir. Cano n'ubundi ni New City Family Choir, iyi ikaba korali ibarizwa n'ubundi ni mu Kinigi nk'uko umuyobozi yabivuze. Kubatahazi neza ni hafi ya hoteli yitwa One and Only, ni ku muhanda wa kaburimbo. Hanyuma nkaba mbashimira, nizera ko muzakomeza kudufasha kwamamaza ubutumwa bwiza. Nitwa Flavien, nshimira cyane cameraman wadufashije nawe kugira ngo aya majwi n'amashusho bibagereho bimeze neza. Mwibuke gukanda subscribe kugira ngo mube abanyamuryango bacu, kose turabibasaba kugira ngo dukomeze tuzamuke. Hanyuma upartage cyangwa se usharinge cyangwa ubikwize ahandi, ukore like ahantu hari akameze nk'akatoki kagakumwe kareba hejuru.
hanyuma na comment mwandike ubutumwa aho hasi mutubwire ibyo twahindura mutubwire se nibindi kugira ngo dukomeze tubane namwe reka mbabwire ngo imana y'amahoro ikomeze ibarinde